Reba uru rwagwa rwose, nakuri urutoki rwose ruvamo urwagwa. Uru rutoki kuva mvuye mu rugo n'urwagwa. Reba kumanuka hariya hepfo gutya akayira gahari ugatambika ukajya hariya munsi y'iwanjye neza. Uzi ko nari nisenyeye neza neza. Nase ugenda unsebya ngo mu gikoma cy'abana, unsebya ahantu hose igikoma cy'abana. Twaje twumvikanye ko wambabariye, si byose si ubundi ubu ngubu uheruka igikoma koko. None reba n'amatama noneho yabaye inguni z'ibiyi. Reba wazanye ibintu nyariko koko. Umva noneho nushaka ujya ukinywa nzajya nshyiramo n'amata n'isukari nyinshi rwose. Erega ninjye washatse sinzongera kugusiga. Ubundi igisigaye nitugera mu rugo nta bintu byinshi, ansohokere mu rugo. Umva nawe turamuvuna muheto, urumva ugere tumwirukane nabi, tumwirukane undi yamfatanye mu kabari nasinze, sinamukunda sinamushaka, urumva tugende. Ndebera sesha uzamusanga sesha muvuna muheto koko. Wasanga begiye mu kabari. Umva nundi namukuye mu kabari amuvuna muheto, wasanga nundi yasubiyeyo, ariko naza ntagamika dafuro. Umva nkubwire, ni hahandi higize igihe cyose ari butahire araruvamo agenda. Ndavuze ko tungo utashye cyagiye hehe ko dafuro ko dafuro wamubona se, wamubona wamenya ari hehe? Dukora iki? Mu bucazi se yanyibye yanyimuye. Ibaze. Inzoga nimbi ngiye kuzivaho zatuye nshaka umuntu ashaka, ariko kundi buriya wahuriye he n'iriya shinge imeze kuri mu kabari barayimbwira nubwo ntarayibona. Dore kuneza n'agasuzuguro kawe. Uyu ni uwahe? Ntabwo wambwiye ko wamwirukanye. Uzi ko namwirukanye bivuga ko nabanyirukanye iwanjye. None nakwirukanye ko mvuye kureba amatungo. Zazo oya mvuye kureba amatungo. Ntarwo naguha kuko uzanye n'undi mugore. Zana n'iyi telefone. Iyo telefone yijyana. Nzahomba n'ibintu nazanye hano koko. Ubu nzahomba. Umva Feredia. Zana hano. Rubara akizo ntonganya zihoraho ngaho ubundi ntibijya birangira. Ntabikeneye. Umva cyagisazi nacyo. Ko umusazi biki? Kwa hantu mpora mpasanga intambara. Uyu mugore simero ko aramwirukanye uyu nguyu. Oya babwirukana nde? Sinuka wowe warayirukana nde wagiye yaravuye muri uru rugo. Rubara umusinzi n'umuzanga. Ntawe umusinzi. Ibintu urimo gukora ntacyo uzasara ujya ku gasozi, ahubwo wewe abantu bavura umutwe bakurebe kabisa. Simba n'usimbura imyenda. Uru rugo ni urwanjye ngiye Verdiana no kuri uyu musozi nawe utabyaye umwana w'umuhungu. Uyu ni umutungo wanjye waruvuyemo wagiye. Wararusize uragenda n'uwo mwana arerwa n'uwo ngo ndabizi neza. Muramukagize ikiba mu rugo mwenge nshaka abashinzwe umutekano. Mubwire. Ibyo birakureba. Uzagenda ugaruka. Mubwire. Cyangwa waragote rubara wowe ibintu urimo. Atugenda abanyagasozi. Yabimubwire nawe. N'umutwe mubi. Amagambo yarabarenze. Urumugatira amagambo wagira ngo ni radio. Kugenda. Shana ubundi pete tuzahita tunywa ubuntu, ndakurahiye. Ubundi ukuntu bari abagabo tubateye ubwoba, barimo bubaka bakata babireka. Yababa we, ndahageze mpita nifora ati ntabwo muzi ko ndi mutekano, ubwoba burabica. Barangije bahita bampereza 1000, ntabwo nakuriye mise ngura mu rwego rwa 500 n'ubundi turazigura amayinite. None se n'ubundi ko kera twari abahanzi, n'ubundi nta kintu cyavagamo. Hi? Ba Damascene bose sinabigishije kuririmba se? Buriya njyewe nari umuntu ukaze hano muri karitsiye, warazaga nkahita nguforoma nkakugisha kuririmba, ariko sinzi aho icyizere cyavuye. Ngiye kumva numva mudugudu arambwiye ngo bangize mutekano. Njye nakuritse hano hari urukwigamana ruri kumanuka mu mutima, rumanuka rujya mu Sibyo se? nzara. Nakubwiye ko Filipo amasaka abanza akayakarangira, urwego rwe ruba rumeze neza n'izina ry'Imana. Ahubwo wanyibagirwa. Reka mbanze Twagiye mu nguzinye. biganiro uranyibagirwa. Dore urwagwa we. Buriya ntureba. Kuvuza ikintu hano iyo Tugufata. Umaze kuba umugabo maraki, umaze kuba umugabo. Ngenda umuntu w'umugabo wese, ntabwo wasanze naraforomye abantu b'abahanzi ndi kubigisha njyewe? Kariya kazi twakoraga k'ubuhanzi, uzi ko nta kintu twari kuzayigezaho, ariko ibi by'umudugudu, umuturage azajya yubaka inzu atatse icyangombwa, duhite tugira gutya. Tumuca amande. Tuyihirika. Amande yanga kuyitanga, atujyana kwa Filipo atugurira amacupa. Tukazinywa. Tukazinywa. Buriya none se ugira ngo buriya ewana nta muntu uzadukanga, twebwe turi ba mutekano kandi bazwi. Hari umuntu twibase? Ntawe Si bo twiba. bayatwihera. Bajye bayaduha tunabasake, nagira gute nakubita umugore tumukubabe tumukuremo amafaranga. Cicika, cicika. Kiriya ntabwo ari cya Damascene se? Ni Damascene. Ko Ndabona cya Damascene yaba nakigishije kuririmba kiriya. Urasora aririmba. Ahubwo reka nkwereke wowe ni cyiza, uceceke mpite nyikuramo irindi cupa. Bariya abantu bariko baricana hataboneka umutekano tu. Petero Maraki. Esha muri hano. Ko riko Damascene bimeze bite? Komera cyane. Kuri n'ibiti se n'imihoro. Igiti nari nyikeneye mu rwano urugo rwasenyutse. Nari muzane kanyere nkiza. Mbese murimo murinywera urukwegamano, hari abantu barenda kwicana. Bagwa iki? Kwa Rubarara. Rubarara rwa rugabo runini? Rwa rugabo rw'inda rumeze nk'udatekereza. Rubarara. Ego ko. Cya kindi kibyibushye. Wa mugore wari waragiye yaje. Umwe yari yarambuye Pascal. Arimo aramubwira ngo asohoke mu rugo, ngo urugo ni urwe, ngo afitemo umwana. Ngo afite umwana. Undi nawe ati simba agafunguzo. Barinda kwicana, ngize ngo ndababona ntabare, ngo cya gisazi cyo muri karitsiye. Damascene. Karame. Ubwo ntabwo uri kutubeshya? Maraki sinkubeshye. Cyangwa wasinze? Ndagasumba uko ndeshya, niba mbeshya ubone nseke. None Barinda se kwica. wa mugore wari umaze umwaka atahagera? Wa wundi yaje sinzi ariko yambaye ijipo ipasuye, ushobora kuba bahuriye nko mu kabari, aramureshya mu bimwe bya kera hahise, bati tugende tujye mu rugo, ariko wandi wari wasanga bagenda kumwica. None se ubundi icyo giti ugikuye? Mu biti biri hariya, bya biti Mu ishyamba ryawe se? Cya leta hariya. Bya leta? Twebwe se turi leta? Mbese njye sindi leta? Mara Damascene, uragura icupa. Nkuyemo ibyanjye, ni ingaruka muzamfunge. Umva, icupa uraryongera. Urabona amaso ngo kwegamana uragutabara. Mwewe mugende mubanze mukemure urubanza, naho hari irindi Ibyo cupa. ntabwo bikureba, nitwe bireba, ahubwo wowe urarigura. Ugura iryo cupa pe. Ubwo mwanasinze, ndabazi, ubwo mwanasinze. Ariko mureke, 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 ndakumva. Twebwe n'akagira ibintu bidushyushya umutwe. Icya mbere turi abayobozi hano, turazwi, ntabwo aribo batwitoreye se? None se ubu ngubu iriya ntumbaga niraza dutera ubwoba ngo kwa Rubarara, kwa Rubarara. Rekana Tu, n'umugwagasa. abarara ku Ahubwo mugozi. tugomba kubasoroma. Kubasoromamo amafaranga rata. Nyiri n'umuhanzi nuko nabigenzaga, wanyishyuraga mbere. Nanjye kuri stage naratwikaga, Bahita bayamaye muha mbere. imirongo. Tukimanukira. Tukimanukira. Ariko se uriya mugore si umwe wahe? Urasa umugore wa Rubarara se? Ubu koko nk'ibi ni ibiki? Dore ngo aba bayobozi batoye ejo bundi. Damascene se? Numvaga Damascene Mwicaye. Kudakunze uvuga amagambo menshi. Muzi ikibazo Ni twebwe dufite? twagukwe. Muzi ikibazo dufite? Mwebwe ibibazo Ariko abayobozi ntabwo twe tuzagaruka mu bibazo byanyu nta Aba nibo n'akantu bayobozi bato urusi urufunguzo nzize. Turamaze. Muzi inkoni nkubiswe. Baradutoye nyine. Ubu koko mwaje mugakemura ikibazo kiri mu Buri rugo munsi iwanyu. tujya tuza guca amande, kora ku mweko, kora ku Yewe, mweko, wowe Mana tugurira yanjye we. akantu. Oya, kora ku mweko. Aho ngaho, Wowe kora ku mweko. Ikibazo ni ikihe? Ikibazo ni icy'icupa? Kora ku mweko ugura icupa wowe, ubundi tugukemurira ikibazo, uri kumva? Sibyo? Icupa si ryo kibazo, muze mubanze mukemure ikibazo. Reba imbaraga twebwe turi Muze buhatakarize. mubanze mukemure ikibazo. Ariko se mwambabariye koko? Uyu mugore ni mwiza. Ese ubundi wa mugore wasanga atari ugira ikibazo? Yegora. Agugira icyo agusaba ugatangira Ngira kwizana ikibazo, ngira ikibindi. ikibazo Ubundi iki? se urenda ubana Dore n'abagabo Diana nk'abariya? yaragiye afite ikibazo Oya, kimeze oya, nk'icyanjye. urenda ubana na wa rugabo rufite indi ingana kuriya, wajya ubana nkatwe, urabona tutari kuri tayi. Nubwo agarutse bwose yigize nka karashe, uzi uburyo amezemo, uzi ibintu yambaye. Ariko Mana pe, reka yanjye. nkwereke, sibyo? Uyu mugore ashobora kuba koko afite ikibazo kimukomereye. None murabura kuza gukemura ikibazo cy'iwanjye, mukicara mukinywera agacupa. Wenda arayigura ikibazo Wemeye gisoje. kuyigura. Wabyemeye? Ngo uwo mukemurira ikibazo ngo agomba kubaha amacupa. Wabyemeye? Amacupa mbese ubundi mwakemuye ibibazo murayabura? Ariko Uzi ubundi kemurira ibibazo bye, oya, mureke kemurira ibibazo. Cyangwa mumubwire nkomeze njye ku kagari. Reka uyu mugore tumwumve, sibyo? Tugende tumukemurire ikibazo, wenda ararigura, wenda turangije nta Iryo cupa Ntabwo ari bubyare. Ntabwo twajya mu bibazo nta Oya, tugende rwose mujye kwihumurira ikibazo. Ariko umugore aragiye, aje yambaye ibintu bisatuye biva ku mutwe. Uzi ibintu yambaye, uzi ibintu yasize ku mutwe. Oya rwose, namwe ntimukajye mubonerana abantu. Ikibazo cyawe, ariko ubu ngubu ugiye ngo Oya, ruba ararananiye rwose. Atakunaniye se umugabo wawe? Arananiye. Umaze igihe kingana Ubundi si Ngiye kumarayo hafi umwaka. Ubu se ntabwo Ubu se ubu ntibagiye kunsohora mfite n'indaburi? Niba utari niba atari Niba tugiye Mbega gukemura umugabo ikibazo. Ariko ubundi uriya mugabo ikibazo cye cyabananiye gite kandi aba mu mudugudu wayo? Turaje tugikemura. Umugabo uhorana ibibazo by'abagore buri Umugore munsi, mwiza buri nkawe munsi. ugapfa ubusa. Umva rero, mbarata pete, reka mbabwire, sibyo? Reka ko guhubuka uyu mugore ngo adushore, dushobora kugenda Oya, tugasanga birangambiye rwose. hari n'abandi bayobozi baturusha twebwe ububasha. None se mwebwe Bakavuga ntabwo ngo muri abashinzwe bakavuga ngo umutekano? twasinze mu masaha Mwebwe y'akazi. ntimuri abashinzwe umutekano? Amagambo ya wa mugore umenya ariyo yatumye utwana Oya. n'umugabo. Oya rwose, njye ntabwo mbyumva. Dafuro, Ntabwo itonde. mbyumva. Niki se nitonze? Itonde, twebwe dushobora kugerayo tugasanga hari n'abandi bantu badukuriye, bakatubwira ko twanyweye mu masaha y'akazi. Twebwe reka dushake akantu duhisha kano gacuma, sibyo? Uri kumva? Mbega ubwo mama we koko. Humura wowe, dumva. Ngwino tugende. Niyakomeza kukuvuga nzanagutora. Oya. Twanamufungisha. Mbabara, niko mwese muza mumbwira.